ibihe byiza nshuti bakunzi ba Siki Tugasabo TV. Hanyuma rero ubasuhuza ni Rutagengwa Viateur muri Siki Tugasabo TV. Uno munsi ngeze amahirwe yo kwakira Ndimbati uraho. Muraho neza. Iminsi myinshi na amahoro. Yewe nubwa mbere tugiye guhurira mu kiganiro. None ahubwo buriya uzandanyemerera ngo utumire no muri radio kuko nkora kuri radio. Nta kibazo. Urakoze cyane. Ni radio ariko nawe yivuge. Ni radio Umwezi ivugira kuri 95 n'ibice bitatu. Yego rwose. Ikorera Inyamirambo, niyo radio ya mbere ikorera Inyamirambo. Ikorerwa niyo radio yonyine yaje Inyamirambo. Kubera yuko nyira yatuye Inyamirambo. Ubwo ni star rero. Ni star. Na kandi namwe uroye mubarirwa muri icyo gice cya Nyamirambo. Kubera icyo watinze kuntumira kuri radio Umwezi. Umuruzazi. Bajya bankwepa. Bada nivumbe barankwepa yahimbye indirimbo yitwa ngo ndabakwepa nanjye nkamutubina akankwepa kandi ari radio y'Inyamirambo mu basitari. Noneho rero Ndimbati, yego, nubwa mbere duhuye byinshi byagiye bihita, yego, bigahita bikavugwa bigahita, ariko noneho ngewe ngiye gusa naho mbigarukaho inyuma, wihangane, ntabwo ari ukuzura kaboze. Kutangiye kunyihanganisha. Nuko rero ubundi uretse izina wahawe n'umwanditsi muri filime tukuzimo, ubundi amazina ya Ndimbati ntayahe? Ni Twihoreye Jean Bosco. Wihoreye Jean Bosco. Nabanze ku izina rya Mustafa. Mustafa ryo rije rite kuko ndumva hari undi buriya ndi Wihoreye Jean Bosco Mustafa. Hari uwo dukorana witwa Abudukanda Rumugaturika, ariko yansobanura impamvu ko igihugu yavukiyemo perezida wacyo icyo gihe ntabwo yashakaga amazina y'amakristo, yangaga abazungu cyane. Noneho rero Jean Bosco tukuzi muri Papa Sava. Ni gute wayigezemo? Uriya mugabo mwamenyaniye hehe Garasiyani kugira ngo akurokirite cyangwa se agukasting? Ku mugani koko uravuze ngo ugiye ni nko kuzura kabuze ibintu mbivuze igihe kirekire. Yego, ntabwo ari kugusubiza muri primaire, ariko reka oya na budahora ku ishuri. N'ubu ngundi ku ishuri ntabwo ujye ubona nambaye uniform ngiye ku ishuri. Rero Papa Sava uko twamenyanye, n'ubundi Papa Sava twari dusanzwe tuziranye kubera ko twahuriraga muri sinema bisanzwe. Nari muzi yabaye muri sinema kuva kera, hanyuma nanjye tukabana nk'inshuti. Akenshi narabatwaraga mu modoka, bari abantu b'inshuti tubana umunsi ku munsi. Hanyuma ikindi nuko nagiye muri Papa Sava, ariko hari n'izindi filime natangiye nari nsanzwe nkina, zitwa za Stimedi, zitwa za Nkuba, n'izindi kuko ngewe ninjira muri sinema ninjiyemo muri 2012. Noneho rero izina yaguhaye Ndimbati, wenda nubwo tutazi igisobanuro cyaryo, ubona ari gukwiye ku buryo kwita umukinnyi biragora, ubona ari gukwiye, wumva uri fieri yaryo? Rirankwiye se ahubwo gusa rirankwiye 150 ahubwo ku ijana, kuko mu igitekerezo twagize ndetse n'izina twabashije kwiha, n'izina twabashije gufata rimbereye. Icyo tureba nta nubwo ari ukwango ni izina gusa, ahubwo nicyo ryakoze. Icyo twari tugamije kugeraho, twashaka ko ari izina rigira icyo rizigisha, rigira icyo rizamara muri sinema, cyangwa se rigira icyo rizakora muri Papa Sava, kandi ryarabikoze. Ni byiza cyane. Mu minsi ishize rero, mu mezi yashize cyangwa se mu myaka ishize, tugiye twumva ngo wa muntu twakundaga twarebaga buri munsi agize atya arafashwe. Ntabwo ari ngombwa ngo usubiriremo ibyatumye ufatwa, ahubwo ngewe ndagira ngo unyibwirire witaba muri RIB cyangwa se igihe bagutwara wabyakiriye ute, wumvaga bimeze gute? Ngewe njya mbwira abantu ngo byose birashoboka. Yego. Kuba rero byose bishoboka, ntago ndi umuntu ntago kuba ndi Ndimbati, ntago uri hejuru y'amategeko, cyangwa ndi umuntu uretse ko nyine umuntu ku izina azwiho, ibikorwa azwiho, iyo yafashwe haba hafashwe n'abandi benshi, haba hafashwe n'abandi benshi. Ko gereza ntago bayikoreye ibyamamare gusa, bayikoreye n'abandi bantu. Igezemo
twasangamo n'abandi ariko batavuzwe. Impamvu rero twe tuvugwa nyine nuko tuba dusanzwe tuzwe, kandi nta nubwo ibyamamare ibyo bikora n'ibyaha bikomeye kurusha abandi, ariko tuba dufite uruvugiro. Rero nkifatwa ntabwo byamanga cyane ko n'umutima wanjye numvaga umutima wanjye ukomeye, kuko ibyo bandegaga numvaga atari byo. Umutima wanjye wari ukomeye. Nkunda kubivuga niyo ndi kuri radio nkavuga nti kanaka agiye gutanga views. Noneho rero umbwiye yuko impamvu byamenyekanye ari uko n'ubusanzwe uzwi. Ibyo reka mbishyire ku ruhande. Noneho rero imbere y'umucamanza uhanganye n'umushinjacyaha, icyo gihe bwo byari byifashe bite, wari umeze ute? Ntabwo uko nari imeze nibwo bwa mbere nari ngiye imbere y'umucamanza n'umushinjacyaha, ariko nageragezaga kwitwara cyangwa gusubiza bitewe n'ibyo mfite n'ibyo mbajijwe. Ikindi nari mfite umwunganizi, umunyamategeko, ntangira nta nubwo yari umwe, abo nabo twarunganiranaga abazi imanza cyangwa bajya mu manza. Uko urubanza rwanjye rwagenze rwakoraga nk'uko n'izindi zose zikora, gusa rwabaga rwihariye. Yego, rwabaga rwihariye kubera abantu babaga barurimo, ndetse n'ibitangazamakuru byabaga. Sare yakubise yuzuye. Ibitangazamakuru byabaga ari byinshi cyane. Okay. Noneho rero procedure kwa kundi bagukatira iminsi 30. Umucamanza yemeje yuko ugomba kwerekeza hari imageragere. Imodoka igutwara ugerayo, umbwire niba waragezeyo ugasanga uzwi hariya muri gereza. Imodoka intwara ingezayo nasanze bantegereje. Nagezeyo barishima cyane. Barabyina, baranyakira, barabyina, baravuga bati karibu, bati bibaho, bati rwose wihangane, hano turagukunda, turagukurikira, kuko hariya na amakuru yo hanze babyita amakuru yo mu gihugu baba bayazi yose. Habamo radio, habamo amateleviziyo, habamo abanyamakuru nabo. Noneho hari n'abajya hanze baza kwivuza CHK, baza ku rukiko kuburana, abo bose binjiza amakuru umunsi ku munsi. Bavuga batwitwa Ndimbati yaburanye, twitegure yuko ashobora kuza. Oya, ubwo baba babizi. Iminsi yo kumanuka hariya irazwi. Nyarugenge ifite umunsi, Gasabo ikagira umunsi, Kicukiro ikagira umunsi. Uwo munsi ro baba babizi. Nagezeyo rero banyiteguye, kandi banyakiranye ubwuzu pe. Banyakiriye nk'abantu bishimiye konje. Ubwo se ubugome kukwifuriza gufungwa? Oya, kwifuza ntago ari ubugome, ahubwo banyeretse urukundo ko aho ngiye naho nsanze abantu. Ubwo ngiye nakagombye kuba nihebye, ariko ntakwiriye kwiheba, ahubwo ngezeyo nsanga y'abantu. Icyo cyemezo mu bantu kijya kibabaza cyane ni umuntu yakatiwe uwo bashakanye, niwe muntu kibabaza bwa mbere. Umugore wawe yakubwiye yuko yabyakiriye ati? Mbo biragoye, ntabwo ari we wenyine, n'umuryango n'abana n'inshuti, abantu bararize. Bararize, kandi sinigeze nkatirwa. Ubundi nge ntago nakatiwe. Procedure ya mbere ya minsi 30. Minsi 30 burya ni nagateganyo. Yego. Abantu rero kwihangana ukwezi kumwe, baba bavuga bati reka twihangana ukwezi ntago ari kwinshi, biba bitarakomera. Ahubwo nkeka ko abantu bibakomerera cyane iyo bavuze bati imyaka nk'iriya myaka proposaga 25, bamaze kuvuga bati turayemeje. Nkeka ko ari byo bintu wenda nari kwibaza, ariko nari namaze kubyakira, kuko ingera muri gereza nasanze harimo n'abamaze imyaka hafi 30. Nuko rero reka tugere mu gusohoka. Noneho icyemezo kikufungura cyo gishobora kuba cyaraje gikokora bya bindi byose byari biri ku mutima, cyo wacyakiriye ute? Umunsi rero ubwo umunsi wo kuburana mu misi, naraburanye, hari mu gihe cya Covid, ntago nigeze nza ku rukiko, naburanye ku ikoranabuhanga. Yego. Ndaburana, ariko nabwo abanyamakuru bari benshi cyane, ko
byahitaga binaza bikansanga muri gereza mu makuru nkuko nakubwiye amaradiyo amateleviziyo yabaga ari menshi abantu baricaraga rero bategereje kureba urubanza uko rwagenze n'abari bahari rero iyo uburanye mu mizi utegereza gusomerwa itariki yo gusomerwa rero nge nari mfite confidence yego umutima wawe wumvaga wera nta cyoba numvaga mvuga nti ndataha naho nabaga nabo twabanaga nababwira nti ngewe nzataha umutima wanjye nuko numvaga nkomeye muri nge rero ku isaha ya saa 9 z'amanywa barasoma basoma udahari ariko hari abantu bakubise buzuye nabo baje ngiye kumva numva rero baravuze bati radio yabivuze bwa mbere ni radio 10 yego ariko mba nabimenye icyo gihe muri gereza harimo abantu baje gukingira kupima abantu iby'imivuduko bari baje umuntu umwe araza nsangaho narindi nkina amakarita arambwira tuzi ko muri bari abaganga ko babaga bafite telefone muri bari abaganga uzi ko hari uvuze ngo abonye message bamwohereza message ko watashye bakurekuye mbanza kwanga mpita nirukanka njya kumubaza ngiye kumubaza arambwira ati nanjye ko ari ibintu banyandikiye ati ntago mbizi numva agatima kaze se ariko ubwo batangiye kubinuganuga nibyo nzamuka mva kumureba nibwo radio 10 yahise bivuga iti witwa Ndimbati abaye umwere kandi urukiko rutegetse ko ahita afungura ahita asoka nahise nzamuka nditegura ubwo rero hariya habamo n'ubuyobozi abayobozi baza kundeba ndi umusitari yego abantu baza kundeba abayobozi bagereza bati witegure hari impapuro zicyuzuzwa nizimara kuzuzwa ushobora gutaha biba biragiye bigeze mu masaa 11 bigeze mu masaa 11 n'igice bigeze mu masaa 12 iyo bimaze rero kugera saa 11 ubundi nta muntu utaha ntawe urategereza ugataha mu gitondo ubwo iryo joro ntiriba ribi ntiri kubera rirerere oya ntago ryakwererere n'ubundi uba witeguye gutaha ahubwo wenda ritinda gucya ariko uba ufite icyizere ntabwo wasinzi bo ntangira kuba ntiburije ariko barambwira baturataha ndi mu bantu ba mbere basohotse muri gereza mu gicuku ndasohoka ni bwa busitari ndasohoka mu gusohoka ariko hagombye guterana inama kuko gusohoka ninjoro nyine ntibyemewe ariko abantu baje kunyakira bavuye ku rukiko bagisoma bagahita baza biruka kuri gereza kunjyana kotsa igitutu ntago baje kotsa igitutu bo ntago bari babizi kuko urukiko rwo rwaravuze ngo agomba guhita arekura tukimara gusoma abaturage rero wari uraho baravuze bati reka tujye kwakira ntabwo bari baje kotsa ntabwo ari we wa mbere bibayeho hari n'undi munyamakuru wari ukunzwe cyane wigeze gufungwa noneho urukiko rumurekuye abaje kumva urubanza baherekeje imodoka imusubije kuri gereza yari ikiri 19:30 bati ntabwo tuhava tutamujyanye umucamanza yabyemeje birasa n'ibyo nuko byagenze rero kwikomereje ndabona ijoro rinkinagirana abantu rero babaransoye mu masaa 2 z'ijoro mba ndasohotse ndatashye ijoro rirankinagiranye ariko tuzashaka undi mwanya tuganire neza kuri Sikitu Gasabo TV noneho rero umaze gusohoka birarangiye usubiye wasanze role zawe batarazikuyeho ibyo turabizi kandi natwe niko twabyifuzaga ariko nyuma yaho hambere uwagize uruhare mu kukujyana hariya nawe agira arasitara mpamya yuko usa naho wabyiniye ku rukomo oya ntago njya nishimira ibyago bya mugenzi wanjye kirazira ubwo ni sabe muri njyewe ntabwo njya nishimira ko mugenzi wanjye ariko hari icyo wabivuzeho icyo nabivuzeho n'abantu babyumve kuri Sikitu Gasabo TV no gucuruza nkuko ducuruza turi hano ku ntuza abandi ntibari gucuruza ngo mbireke kandi tudacana ibyo navuze ni nk'ibyo abandi bavuze ariko abantu babibyajemo ibindi umuntu yarageze ku isoko kandi ku isoko rigari ntabwo rero nanjye nari kwanga kuvuga kugira ngo abantu batavuga ngo wenda nuko
nanjye bwari uburyo bwo gucuruza, naracuruje ariko ubundi nta mutima mubi. Ibyo wavuze nabifashe mu buryo bubiri. Ubwa mbere we wavuze yuko nanuba kigucuruza kuko inkuru yawe ntago yigeze ayivanaho. Yego. Icya kabiri jewe numvise usa naho umukunda cyangwa wababajwe n'ibyamubayeho. Ariko uravuga ati kubera yuko ari we nyirabayaza nawe ibyambayeho nawe niyumve. Yumva ukuntu uruvugo inkovu y'uruvugo iryana. Kumva buriya n'undi wari we wese kuvuga mugenzi wawe nawe byakugeraho ntukwiriye kubyihunza, ukwiriye kubyakira nk'uko mugenzi wawe yabyakiriye. Ariko niba warakurikiranye amakuru hariya Sabe wa Isimbi TV yasitaye byibura mwana nahamenye kuko giye mu biganiro umuntu nakiriye kuri radio yarahambwiye si mu Rugunga se ni mu Rugunga. Noneho sasa nyuma y'ibyo yavuze ibyo wavuze wowe kuri Sabe w'Isimbi TV we nta yindi reaction yagize, nta kintu yigeze abisubizaho kuri wowe kugeza ubu nta kintu aravuga uretse nanjye nta wundi muntu arazuza, ntabwo araboneka. Ubwo wenda yabonye ufite channel aravuga tereka mworohere hatabaho guhangana nk'ibyo mbona mu bandi muri namwe. Ntabwo ari ngiye yoroheye ngenyine, yakagombye ko aje yasubiza benshi, aje yavuga abantu bose bamubona, ariko nta kintu aravuga. Ndimbati rero tuzi ubundi ufite umugore n'abana bangahe? Ntago nyambara abana. Kirazira. Ntago nyambara abana kirazira. Ubwo ushobora kuba ufite benshi. Baba benshi baba bake nta kubara abana. Iyo ugiye kubara abana ni nko kubara inka. Wundi wavuze ngo muri buri ntara hafite umwana. Buriya ni nko kubara inka. Hari wigeze kubivuga? Ye birashoboka, intara se nizinga isenye. Noneho rero mu buzima busanzwe ubundi ubayeho ute? Mbayeho yego gutya pe uko tukubona ukumbona mbayeho nya ndakora nk'abandi bose, ndari mucuruzi. Ugenda n'amaguru, ugenda rutega moto? Oya ntago ntega rwose, na mbere yuko mba Ndimbati Imana yari yarangiriye neza mu byo nagiye nkora mbere, ngiri akamodoka nubwo gashaje ariko ndagafite. Ndimbati rero ijoro riranshidikanye uzanyemerera Sikitu TV tuzongere tugutumira noneho tuganire ku murakoze cyane. Wumvise icyerekezo cy'ibiganiro byawe? Ndabyemeye. Urakoze. Byose birashoboka. Muramuke rero naho butaha.